Urimo kumamagara se? Rwose ni rwawe. Ko mubonye numva ndagukunze ra. Koreho n'ubari. Rwose ni rwawe. Akomana. None so ruzikara u Rwanda. Ego. Urimo kumbabaza ariko uzikanje mugabo uteye neza muri iki gishanga wowe. Siko ndi kukora ndayishaka. Urimo kwishaka amasa nanjye birirete. Wewe ndashyuko we. Usushaka. Soko wakwinje tukayishira. None hase. Ako bikira mudatosho juzu usabira akomeza. Yesu we urimo gutuma nanjye numva ko neza kamanuka ivuga pore pore we. Kwinjira byakunda se mu. Oh my God. Oh my God. Abo bana. Kuri iyi si ya rurema kuva nagenda muri Kigali n'ubwo bwa mbere mbonye umugabo ufite uruntu rungana gutya. Wayibonye? Umva nayibonye rwose. Burari ikintu we muzi ko mwaturushije rero. Yanyura burundu yanyura. Buretse. Ubu ngubu mwa muzika imwe mugurwa mwenyine. Natwe abasore tugiye kuzatugurwa we. Uko ariko turi beza amaso meza. Ndayagu. Indunuza. Ndayagu tugenda. Amazi ndashibura. Uzi kuyanyaza neza. Ndakukubitira amazi nkayamena. Banyitanyira buryo mutandyohereje ndayivuna. Nanjye banyita rusesabiza ugushyiramo nkagunyaza rwose amazi nkayamena ukatuvuga ati bicyamara dutusha byose dusabire kuko nari nataramanye n'umusore. Arayifite arayikoreye. Urayibona n'amafaranga. Ndayaguha. Give me money. Ndaguhangahe ubwo. Senkani. Reka nkubwire isuko ndi kugukora. Uratuma nanjye bikira amazi yamena. Wanyu abanza kurye nanjye mwumve ko natwe twaje kubatereta. Nese namenekera hano muri aba bantu. Ngenza gute. Ngaho nyine byose birandeba banzuma amafaranga mbere yo kujya uretse gukoraho. Ngiye irahari nahigiye ngiye. Wiyikoraho. Iwacu turemye neza mu muryango wacu. Kwese twaremwe twitwa bafite dendi mena kazi mwana. Urayibona ari mazi ndashibura. Wayibonye? Nese wambyayo nguha. Na amafaranga 1000 nabikubye ubundi nkaza ngakumena amazi. Ariko nkumena amazi naga ari nyabarongo mba nimo kuvidura. Ndakuvidura ugasigara umugongo uri kuri. Umeze neza sezi nagushyiraho neza amazi usinyaringaniza atumera neza. None se ni ngiye kugura ni inzu ngiye kugura ni igiki ngiye kugura. No byihorero none umuzigo wanjye nanjye ngusubize. Yera nguyu. None se reka mubaza. Iyo uri kumena amazi cyuma byose winjiramo papa ubuzi yuko cyatara amazi ndi kumena. None se reka nkubaza. Iyo urimo kumenera mu mazi natayakumeneye yakwimena mbere yo kuvuga ngo ahubwo ni wowe unyishura. Ba nyiradufuni babandi bafuna bajya mu mirima kujabura bura bufuni bwabo bwajabura imigenda ariko iyangira jabura nera mu ikahita ijabura urumva nagukunda kugenda ndayaguha ibubitse tugenda yewe umva siva mu nzira reka nkubwire baba we nuko uteye wiye kwifinirobe we wangaye mpite mukuzaho ni 200 nakujabura umugenda nkawengegeza amazi nkatanyamaramo rwose ugasigara we abutavira yukoraho ugatuma mbishaka nanjye averi uriya munima kwibabaza wese wigeze uyumva umubyimba wawe ako burayi ubufite nzanirobera nawe utwawe ni ugukoraho gutya kira mu bikorwa rero oya rwose ni 200 buri nawe singire sheke nkakureka mbanza hindukira nkureba inyuma hindukira neza yewe ko wikaraga nkakizimya myotoza hagarara hamwe mwitegereze neza hagarara nyeganyeza wajigiciki reka turabe inyuma ukomeza ubundi ngenda ngo mbanza numve koko koraho byumva abariza ngo bacuruza ngo zigwacu reka twumve ko tutagikenye sabaze ni yanjye kavukana iyi ni yanjye karemano imana amazi oya koraho uyumve ngiyi ni yanjye ako kandi bagura mu mujyari ko tomboye rero ngo watonyagurika 200 nabona oya njeregana ariko wegabanya taryoherwa nawe uryo reka nkwereke rero sasa kuko urareba ngewe amazi ndashibura neza mukagwa neza mukumva mumeze neza wane sibyo 100
twiteranyirize ntaribi tuyiteranyirize uko rwose turayibona ako njye ubaho uri ndumva narangiye rebera ma uzi ko rwose urumva mwese muza mwese uri mukubiteho mwumva ukuntu yese agiye neza mbakubitira ako nawe mupfubuzi bavuye ninjye mupfubuzi wundi hano mu gishanga urumva se mupfubuzi wakiyemeje ako kanongere numva yumva yikoraho yumva sha wumva ukuntu iteye neza sha wayumvesheje tuyiteranyirize ako njye turi gutinda tugende tukwishyure twiteranyirize reka agahinda tugisereba we igisi yari yashyizemo n'irari twifitiye none ikibazo mufitaniye ntabwo mbibona njye dufite irari yuko tutayibonye kandi twayishakaga iki kintu ndebera we ubuse murabona reba ikintu yari afite igiti cyari kirimo none se njyewe none se njyewe mwana ni umugore yanyise umugabo akacyambara kwa gushaka amafaranga none ndebera we mwanitse nkigena uruntu yari afite ntabwo rwari rwo atari umugore ko musakuza hano habaye iki ni umutekano uyu yaje avuga ngo ni umugabo aducumbi ijana turateranyiriza ino boro kuko yari nini none boro bwoko ki se kandi ni igiti cyatakaye boro y'igiti ni igiti umugore kamusobanurira nakomeje kumva numva muvuga ngo amafi none se noneho mwarobye ifi yo mu ishyamba ngo ni umena amazi y'igishanga amafi agahagarara umva ngusobanurire muyobozi ngenda umupfubuzi hano rwose ndazwi byaba abagore twavuganye 100 none baranyindutse tugeze mu nzu ngo bavuga ngo mfite boro nini nyine bankunze none barananyimye ngo ibiki batangiye no kumfata gutya wababye bakandikura nyigendera none urumva rero muyobozi none ngengeze kabande yanjye yahagurutse unzi ko bose njye kubenyenyeza yahagurutse koko yahagaze irumeze gute yashinze banegeze ngeze yihindutse icupa ubwo inzu irimo abadayimoni ubwo barama akabando yanjye none se n'ubwa mbere nimba nibuka neza naba nkubonye mu maso yanjye ntabwo ari ubwa mbere ubwo barama boro yanjye muzigo wanjye ubwa mbere narakubonye ubwa kabiri ngahindutse igiti cyo mu ishyamba ahubwo reka mbanze nkubwize ukuri rero mwese byanyu ndaza kubigarukaho ariko wowe ndabona umaze kuzengereza umurenge ngiye kukujyana ku murenge byawe niho biri bwakemuke mbabarira muyobo mbabarira mwicase neza no ku murenge baragice muyobozi wana muzi n'ibindi nimukomeza guteza intambara namwe ndabajyana mwese mugende muhabana imyaka 25 kandi mufungiye munsi y'ubutaka ahantu hataba amazi hataba n'izuba muzagenda mugahita muhinduka uwo urashinzwe ubushukanyi ntabwo ari uwa mbere utekeye umutwe namwe murashinjwa uburaya kandi uburaya bwaraciye mu Rwanda ntabwo ibyo ngibyo byemewe ahubwo mwese amaherezo ndabajyana ku buryo umugore nkatwe mugenzi wacu afata igiti akacyambaramo hano akambara ipantaro ngo afite inkoresho ngo niwe mupfubuzi kandi nawe afite ko mbona yambaye ipantaro ngo murashaka kumbeshya ko amaso yanjye ari ibirahure ku buryo naba nabibonye ko ari umugabo mwe muretse se mutamuguze habe nyabune yayishyize mu kibuno inyuma